Ni match y'ubusa ku busa twavuga ko ni nota rimwe ubonye cyangwa ubuza amanota abiri. Ni iryo ngirango. Ni iryo. Habuze iki kugira ngo amanota atatu aboneke? No, twakinye neza, twakinye cyane cyane igice cya mbere neza. Ariko twaburaga kantu ka agresivite kugerageza iyo twari ikipiraga imipira wabonaga dutinda kugera ku izamu. Igice cya mbere twabigerageje ari Felix cyangwa ari Elisa cyangwa Fiston bagerageje kubikora neza, ariko igice cya kabiri ntabwo cyari cyiza. Umva ni ubusa ku busa nyine. Wagerageje guhindurukiramo Blaise Nishimwe kugira ngo agire ibyo agufasha, ariko nyuma uza no kongera kumukuramo, byagenze bite kugira ngo asimbure aza no bita asimburwa? Ya effect ni nk'uko naje kubivuga, iyo utari agresif muri je kugira ngo uzahishe kuyitsinda cyane cyane dans la récupération du ballon et puis dans la mu mantuza mu côté offensif, kenshi urangiza utsinzwe. Rero nta mpamvu yo gutsindwa match nk'iyi. Rero coach, ni ikipe yatangiye Kigali abantu batsa naho batayikira kare urutega mu mikino ine, urarwazura kwaza, urabona ari hari ikiza ku buryo byanze bikunze ari AS Kigali abantu badakwiriye guhinyura bijyanye n'ibona n'imikino y'ibisigaye. Ne urebye tuzagenda dukura kubera ko urebye maximum y'abakinnyi barimo n'abakinnyi bataheruka gukina, niyo mark d'agressivité kenshi, ni kubera ko harimo abantu badaheruka gukina. Rero icyo gihe udaheruka gukina buriyo ntubuze buriyo fitness game ituma ushobora kuba kuanticipa kufite perception ntuze ikintu neza. Umva muri sense ya anticipation, muri ya perception, muri je ntuza iyo turekipe ballon cyangwa mu matransition twatakaje ballon iyo uri trolan, icyo gihe ntabwo gutsinda biragorana. Rero birashaka ko twongera buhoro buhoro, ariko turagenda dukura. Urebye uko twatangiye bitandukanye n'ukuntu uno munsi byari bimeze. Watangiye ukinisha Kimenyi nk'umunyezamu mu izamu, uno munsi turimo turabona Gayeri Cyuzuzo, tukavuga ko ngo ari we munyezamu wa mbere wa Esito Kigali. Oya, ni abanyezamu beza, ni abanyezamu barabatitire mu ekipe ya umwe, ari mutitse muri Kiyovu, ndi ari mutitse muri Gasogi. Rero ngerageza kuba amahirwe bose, ntabwo bivuze ngo harimo wa mbere yaramaze gukina match eshatu, undi yakinyiza match amikare, undi ari muri ekipe nasiyonali. Byari byiza gukomereza ku wundi rero ukinnye mu match amikore. Urumva ko nta Kimenyi niwe watangiye ari uwa mbere, n'undi azagenda akina ku buryo kila muntu uzitwara neza azakomeza afata uwo mwanya nta kibazo. Yego. No, yakinnye match ye ni nziza cyane cyane premier partie, ariko deuxième mi-temps yabonaga ko atangiye kunanirwa. Na match yari kutubera nziza cyane cyane mu gice cya mbere, nk'uko nabivuze, kubera ko hariho situation iriritije yantuza carton rouge. Umuntu ari kubona carton rouge muri ntuza mu gice cya mbere, byagushoboka discontrol 11 byashoboka ko match twari kuyitsinda. Ariko sariwe nk'uko ubajije, we yakinnye 45 minutes, ariko nawe azagenda akura nk'abandi bose bazagenda bakura, ku buryo bazagenda bitwara neza.